Yes, reka ngusuhuze rero mukunzi wa Jack Rwanda TV, aho tugiye kukugezaho amateraniro yabaye ku isabato uyu munsi, aho amateraniro agenze neza, twakiriye amubwiriza butumwa guturuka za Gakenke. Aho rero tugiye kukugezaho byinshi mu byo yagiye atubwira. Icyigisho cy'uyu munsi rero kikaba cyagiye kibanda ku bijyanye n'uko iyi si irirukanka, ariko ngo ubuzima bwawe ni bugufiya cyane. Yatugaragarije rero byinshi, atwereka uburyo umugabo ashobora kuryama agasinzira, agategura imishinga myinshi cyane kwiteza imbere, ariko yamara kubona amafaranga ibintu kabiradogereye. Atweretse nanone n'uburyo icyo yise stress yabaje ati si stress ni iki. Abantu benshi bamwe bashubije bati stress ni akajagararo k'ibitekerezo, abandi barasubiza bitandukanye, ariko yagaragaje neza ko kujagarara cyangwa se gutekereza ibintu byinshi hari icyo biba bisobanuye byinshi. Yatweretse ukuntu umugabo ashaka kubyuka mu gitondo, umugore agahera mu gitondo amudodoraho, akagenda mu muhanda agahura n'ibindi, agahura n'ibindi. Ntucikore n'ikiganiro, iki kiganiro ntikigucike, kuko ni ikiganiro cyiza, ni icyigisho cyiza, kandi Imana ibuza kugerera mu mugisha. Aho waba uri hose, waba urwaye, waba ufite ibibazo byinshi biremerewe, waba ufite ideni rya banki cyangwa wihebye, ntucike n'iki kiganiro kugira ngo uhite wakomeza kugira neza. Kurikirana Jack Rwanda TV, ntugende udakoze subscribe. Mu izina rya Yesu, amen. Kuko wagenda ugafata umugore wawe ukamwica, maze ukazukarwa niba ushaka kurwara kubera yari yamurashe. Aragenda aravuga ati icyo nsabye ndagikora kuko mukunze. Mbega ikibazo! Aragenda ageze mu rugo afata umugore we akuraho igikanu aramwica. Rero rimwe na rimwe aragenda avuga ngo ni inkuru z'ubukabyo z'ababwiriza, ariko reka mbabwire kigo nz'abantu bagiye bica abagore babo muri iki gihugu, kandi akamwica n'uburakari buteye igenda agaruka hafi. Amaze kumwica aragenda aramubwira ati njyewe narangije ibyo wankoze. Ati hano wavuze ngo ufite abana? Yego, ufite abana bangahe? Batatu. Ndagusabye ngo nawe ugende umanze ubakureho, kuko bamenye ko nicishije nyina ntabwo nazagira umutekano mu rugo rwawe. Genda ubakureho. Burya rero abamaze kugura ibi bitabo bishyashya twazaniwe, mwongere muzirikane kiriya gitabo cy'urugo rwa Gikristo. Ahari bimwe mu byerekeranye n'umugore wa kabiri mu kubana n'uko abyitwaramo muzabibona. Noneho wa mugabo pabana aragenda nabo arabica. Rero ibi ndavuga nisegura ko mushobora kumva gukabya. Reka nkubwire, ahitwa ku rurembo, ahitwa ku musozi wa Kiribogo ku rurembo abahazi, umugabo yabuze icyo agaburira abana be, umwana we aramubwira ati ngiye mu gasakasha unsangeyo, nuko umwana umusanzeyo akubitira mu mutwe aramwica, kuko yaraguze icyamugaburira. Ndetse hari n'ahandi ntavuga umugabo yishe abana be bajya kugera muri batandatu. Ibyo rero nta gitangaza kirimo, kuko isi yamaze guhumana. Wa mugabo amaze kubica araza abwira wa mukobwa ati va nagenje uko wabwiye. Undi ati hasigaye ati ngo igihe abakecuru bahora bafite, undi ati barahari genda nabo bakureho. Umugabo ati abo bari gusanganira urupfu bari uri hafi, ndagenda uhereke. Aragenda icyo yakoze nabo bakuraho. Araza afata ubwato ajya kwegera wa mukobwa. Igihe yageraga kuri wa mukobwa yamubonaga igice cy'imbere cyo hejuru, ariko koga asa neza afite ukundi kunateye. Ariko reka nkubwire, yarambuye amaboko ashaka guhobera uwo mugabo, n'umugabo agiye guterura ngo bashyire mu bwato, agiye kubona uko igitekerezo kivuga, asanga ni igice, ntabwo ari umuntu muzima. Noneho icyo yakoze ni iki? Ngo yafashe wa mwuka bakoresha niba ari umwuka w'ingashya, arafata arakubita. Ariko agiye gukubita wakubita satangira oya rwose, yahise agenda. Ndashaka kuvuga iki? Isi irabahenda kandi ni igice. Isi iraduhenda kandi ni igice. Reka njyewe babwire ko mbibona neza, kandi umwuka w'Imana arabigaragaza. Yeremiya igice cya kabiri, Yeremiya igice cya kabiri turasoma bere ku murongo Yeremiya igice cya kabiri usome duhereye ku murongo, turasoma duhereye ku murongo wa 18 ndetse na 19. None se mu nzira ijya muri Egiputa
urayikora mu iki urashaka se kunywa amazi ya Nili cyangwa se mu nzira ije muri Ashuri yo urayikora mu iki urashaka se kujya unywa amazi ya rwa ruzi ububi bwawe buzaguhana n'ubuhemu bwawe buzagukoraho nuko umenye kandi urebe ko ari ikintu kibi kandi gisharira kuko wimuye iki wimuye Uwiteka Imana yawe ntube ukinyubaha niko umwami Uwiteka nyiringabo avuga nshuti y'Imana twagize amahirwe yo kuza mu vitiri izina ryawe aho ntabwo waba warimuye Imana kandi mu mutima wawe ukaba ufite ibindi bintu wimitse ntabwo nabireba nawe ntwarira ibyanjye ariko ijambo ry'Imana ritubwiye kwereka hari imodoka zimwe na zimwe ziba zifite akantu gasona ku buryo waba warengeje urushinge igatangira kukubwira ngo ushobora gukora impanuka hari izindi cyakora sinayibonye ariko bavuga ko imbere yayo hari taburo ka taburo ku buryo iyo ukandagiye umuriro cyane ukihuta cyane imbere yayo uje kubona ukabona abantu barahinze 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 abandi bafashe ibitiyo vuba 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 bitandukanye karakara imbere yawe bafashe ibitiyo ukabona bamenye n'isanduku ubwo bakubwiye ngo iki wamushoferi bakubwiye ngo iki abantu bagahinga vuba vuba abandi bagahinga vuba vuba abandi bakazana n'isanduku mbese ugira ngo bakubwiye ngo iki ngo nutitonda urasekura cyangwa se uragoye isi ifite umuvuduko uteye ubwoba njyewe yarampambuye kuko igiye kugonga kandi mfite impungenge ndetse n'ibyanditswe bifite impungenge ko abantu benshi bari mu kigare ubwo isi igiye kugonga bazataraka ntibamenye aho bapfiriye cyangwa se aho bayobeye rero iki kintu cyumvikane neza niyo mpamvu njyewe mbona hari ukuntu dukwiriye kwirinda inzige ziriho zigiye kuza cyangwa zatangiye kuza zishobora gutuma tuva mu kuboko kw'Imana tukuma tukangirika noneho isi ikaduhitana hari i Kigali ni muri za 80 na hagati muri rompuwe hariya hafi ntabwo nibuka amazina yaho ariko umusore w'imvi iwacu mucyara hageze nuko hari saa sita yuzuye agiye kubona abantu bamwe baramanuka mu gihe abandi mu muhima abandi baragenda mu mujyi mukuru abandi baragenda i Nyamirambo abandi barirukanka akabona uko bakwiruka biko imodoka ziri kwiruka nuko abaza mugenzi we ni iki kibaye hano iwanyu cyangwa se hano muri Kigali undetewe saa sita acyaho n'abariruka kubera ko yumvise ngo saa sita yagize ngo saa sita ni ikibazo kigiye kukurimbura abantu cyangwa se kigiye kwangiriza abantu acyaho n'abariruka yirukankishijwe na saa sita reka mbabwire abantu bari kwiruka ariko ntibazi ikiri kubiruka ntabwo bazi ikintu kwirukansa rwose bariruka bafite umuvuduko muremure kandi munini nyamara ntibazi iyo bajya ndetse no kureba ibintu iyo bavuye manza byabagoye nshuti z'Imana
mbese ko Imana yatwoherereje muri iri jambo ry'Imana ahari ukwiriye gutuza Kristo agatura mu mitima yacu akaturinda guhahamuka ngo twe guhahamuka niba kwirukanka Imana itugirire neza kandi dufashe wumve neza izi nzigi tuje muri Yoweli igice cya mbere umurongo wa mbere ndetse n'uwa cumi n'umwe aha naho abafite bibiliya muzahisomera kuko ndasigaranwa n'amasaha tubona inzige zonona umurima ariko wenda mu gice cya mbere ndagira amagambo nsoma inzige zonona umurima ikibazo urasigara uri kubazwa ni iki aho inzige ntizononye umurima wawe inzige ntabwo zaba zarononye umurima wawe reka twumve mwabasaza mwe nimwumve ibi kandi mutege amatwi abatuye mu gihugu mwese mbese hari bimeze nk'ibi byabaye mu gihugu cyanyu cyangwa mu gihe cya maso mubitekerereze abana banyu kandi abana banyu bazabitekerereze abana babo nabo bazabitekerereze abuzukuru ibyasigajwe n'uburima byariwe n'inzige kandi byasigajwe na kagungu byariwe n'ubuzikira nimukanguke wakomeza ukigira hirya urabona yuko imirima yumye yumishijwe n'inzige ibiti biruma kubera inzige zabiriye noneho imyaka yumira hehe imyaka yumira ku gasozi rero icyo ngira ngo utekerezeho ntabwo imyaka yaba yarumye ku gasozi ntabwo inzige zaba zarononye umurima twigeze kwiga icyigisho kivuga ngo kurima umushike tukigira hano ntekereza ko waba wibuka umushike icyo ari cyo ariko nawe uriya n'ubundi wakagombye gutekereza uyu murima inzige zariye ni izihe ntabwo mfite igihe gihagije cyo kuvuga zimwe mu nzige zimaze kutumarira abantu zimaze kutwiruka kudukuramo abantu inyigisho za none zimaze kuba inzige ziri gukura abantu mu itorero maze abantu bagafatwa n'indi mbaraga utashobora gusobanura ibyayo maze bakagenda ngo bagiye hirya gushakirayo ubuzima bw'iby'umwuka ubugingo bw'iby'umwuka inzige zikora mu bwonko bwabo hari ibintu byitwa ngo ni za yutubi ni za watsapu n'ibindi bahabona ibyigisho byinshi wakibona uko gitanzwe ukabona n'igihamya cyo mu byanditswe byera ariko wamara kucyitegereza ukanagisoma utuye umuntu avuze ukuri kubera ko ibyo avuze biri muri bibiliya kandi biri mu mwuka w'ubuhanuzi ariko nshuti y'imana tuzi utekereze we yaba yavuze iby'ukuri ariko atari mukuru birashoboka akavuga iby'ukuri bitari mukuru kandi impamvu abivuze ni ukugira ngo arihereze abantu ku byo ari kwita ngo ni ukuri ariko atari ukuri niyo mpamvu witeka tubwira ngo mu minsi y'imperuka hazaba abantu ziri ibinyoma kandi bazajya bavuga ibyiza byinshi ariko ntibagaragara ntibabonekamo kimwe kibi iki kizaba ari akaga izo nzige rero nazo zirahari zica ubwenge zica intekerezo ubwo zitangirika si izo gusa dufite n'izindi nzige zitwa amagambo kubesha kunegurana kwangiza isura ya mugenzi wawe tuzabigana n'ayo masezerano kuko tuvuye mu cyigisho ibyigisho bya turarikiraga kuzanira Yesu Kristo imitima ubu tugiye kwinjira mu byigisho by'ubugorozi byo kongera kureba imyitwarire yacu n'imyifatire yacu yewe imirire yacu iminywere yacu imyambarire yacu byose tuzabyinjiramo ariko se izi nzige ko zitugeze hano izi nzige rero z'amagambo n'ibindi byinshi ubasha gutondeka wowe ukamenya inzige zagiye zangiza umutima wawe zikawonona hari izindi nzige nshaka kuvugaho inzige za none amabanki ya none amashyirahamwe ya none izo ni inzige zikomeye cyane ntabwo ndi butinde ariko bumve neza mwene data yadusomeye isomo riri muri Yeremiya igice cya kabiri umurongo wa 25 wirinde ibikumarira inkweto ku birenge kandi n'ibikumisha mu muhogo ariko uravuga uti biramaze kuko nkunda imana z'abanyamahanga kandi arizo nzikurikirira
abadivanisi nabo basigaye bakunda imana z'abanyamahanga kandi barazirarikiye ariko witonde aha rero kino nshaka kuvuga izi nzige nazo ngiye kongera kwerekezaho amaso n'ibitekerezo nyamure kumbabarire we kuntera amabuye turiho mu gihe dukwiye gutandukana n'ibiri kutuvutsa ubugingo buhoraho bigatuma twishima ngo turi mu mana turi mu nsengero ariko imitima yacu yarabose mu buryo bukomeye nzamuka abazi wacu reka ntangire mbaharangire urusengero rwo kurwankira abaruzi njyewe ntuye haraguru yabo hejuru mu gasozi noneho umunsi umwe naramanutse ngiye mu materaniro mu gitondo kare kare nongeye kuzamuka ngeze haraguru mu ishyamba ry'itorero mbona utega amatwi umuvandimwe inshuti y'imana mbona igiti cyaguye ariko icyo giti cyari giturutse nkiriya umutwe uri kureba mu nzira igihe nakitegerezaga naribajije nta mvura yaguye nta muyaga mwinshi nubwo icyo wahushye kandi ntawagitemye iki giti cyarimbuwe n'iki nagize amatsiko yo kugenda ndakireba ariko nkigezeho nicyujije icyatumye nagiye kukireba kureba mu mizi yacu nasanze kiteye ikibazo kintera guhinda umushyitsi numva ahubwo n'iby'imana ndabona hasi kuko cyanteye ubwoba buteye ubwoba nyine nshuti y'imana utekereze ku kuba ubaye mu itorero imyaka myinshi ubitekerezeho pe ngikigera imbere nako mu mizi yacyo nagize ubwoba bwatewe n'iki ni uko nabarebye kandi igituma bugarije cyari kimeze gute murabizi yuko igiti giteye cyari gifite amashami atoshye nk'ibindi gihagaze mu bindi biti noneho imizi cyari giteye no mu butaka bwiza butega amatwi mwumve noneho ariko hari ikibazo cyari gifite imizi cyari yari gifashe yari itambitse hejuru ishashe hejuru ku butaka igiye nk'iriya ariko umuzi wabo undi nyirabwo umanutse hasi warabose mwumve cyari gifite amababi ameze nk'ibindi biti ntiwashoboraga kugitandukanya n'ibindi biti ngo namenye ko gifite izo ngorane z'umuzi wabose ukaborera hasi maze mbyitegereje ndareba burya nshobora kuba meze gutya ndi mu biti abizana rusange nkaba nkora inshingano gutyo ariko umutima utari muzima nacitse intege wisuzume urebe ko hari kubukora umutima ari muzima ariko ubaye utari muzima ujyanire yesu nicyo cyatumye ahanze itorero akarishyira hano ku isi kugira ngo azerekane uko uteye n'umuhungira hagukize ikimana ishaka ni icyo reka twigire hirya rero ku bw'izi nzige turimo tuvuga cyangwa se ibibazo biriho muri iyi minsi narimo mvuga inzige ko ziteye ukundi ndetse na bwa burozi mwavuze n'izi za burozi reka mbabwire rimwe ku byo navuze uyu munsi umuntu wari kugenda akajya gukora amafaranga runaka akajya muri kigali yavayo yagera hano wenda abanyakigali barabyumva cyane yagera iwabo akagira uko twa dufaranga azanye akubaka akazu keza yamara kukubaka mugenzi uri kumwe nawe yamara kwitegereza mu kazu akabona ke kandi kari keza yabona ko kuba umunyakigali uvuye i kigali wazanye amafaranga arakubatse yaje kubona akabona ke kabaye iki nyakatsi munsi wa kane akabona kabaye nyakatsi yarangiza nawe agahuruduka akibaza none ngende bikora njye kugira ngo nanjye nkubake nawe akagenda agashakisha uburyo bwose aho yavumbura amafaranga yenda se hakaba yeretswe ko aragurisha inka ye cyangwa se akagira ibindi bintu akora ariko umugabane munini ijisho rye rireba muri banki akagenda akajya kuzana amafaranga akaza nawe akubaka inzu nziza irenze iya wa wundi na wa wundi ye wahubatse mbere yaje kubona akabona iye ibaye nyakatsi nawe akakugendera akirukanka akajya gushyira hamwe akajya mu bindi bintu akajya ku bindi agashaka amafaranga nawe akaza akubaka paul yaravuze yumva ari mu rwanda rw'abakorinto igice cya gatandatu mirongo makumyabiri na kane sinibuka neza aho yavuze ngo ndiruka ngo nanga bari kumwiruka kugira ngo mugororerwe wakwitegereza abakristo ba none barimo bariruka mu buryo bunyuranye n'ubwo paul yavuze ngo kwiruka yabona kizaba ikindi gihe nuko nawe yakubaka iyo ikabanyakatsi akongera akajya hirya ikabanyakatsi gutyo gutyo ugasanga abantu mu irushanwa
ntago mvuze ngo kubaka nini nanjye mfite ntago ndara hanze kandi ntago mvuze yuko iterambere ridakwiriye ariko se ninde uri kugusunika umuvuduko ufite mu wuhe kuki utatuje ubonye inzu imeze ityo ariko ngo utereka nzamuke niba reka nzamuke urwo muvudukane cyangwa se ngo kwihuta ni akaga mu bantu b'imana ndetse mbabwira akandi kantu noneho uyu munsi wa none wagiye gufata amafaranga hari yashyize noneho umaze kuyafata ntutekereje ntubaze umubare ukamutekerezaho uzayakura uragiye harya reka mbabaze abacuruzi bari hano burya gucuruza agasaba ingahe abazi abacuruzi maze byabagoye kubisubiza igihe umuntu acuruza neza ni ryari gusaba ingahe igihe umuntu ahinga cyangwa agapanga imishinga ni ryari ni ryari ni nijoro nijoro ni hirya bikorwa umugabo akagenda no ku buriri maze yararyamye ubwo agahabwa iyerekwa kandi ugatangira akavuga ati ariko ko bivuga ko umuntu agomba kwihangira imirimo umugeni nakura amafaranga ahiye atangira mu bwenge bwe akajya muri banki akayaguza akayazana agahinga ibirayi cyangwa agahinga imyumbati imyumbati kera nyamara kubera ko akayigurisha miliyoni niba yarafashe miliyoni makumyabiri akabona miliyoni mirongo itatu akavuga ati nungutsemo icumi none zindi makumyabiri ntizisubize kuri banki ugahinga iyerekwa nawe agakomeza agatekereza uko bizagenda n'uko azashyira imifuka n'ibindi n'ibindi yarangiza muri ayo masaha ya saa sita agakoma ibiri gusa ngiye n'imyanzuro ibiri afata bwa mbere afashe umwanzuro yo kujya kuyafata
ariko umwanzuro afatwe ni uguhunga no kwiyahura iyo bibaye rero nashaka kuvuga iki mbese uyu muntu yabasha gupima urusengero anavuze imvugo y'umwuka mwihangane uyu muntu yabasha gusabana na Kristo mu buturo bwera bwo mu ijuru ntabwo bishoboka uyu muntu yabasha gusenga bidafata ntabwo bishoboka yenda ibyo bihoma barabigezemo ariko kuba umwuka wera agiye gusukirwa iri torero ni ngombwa ko buri muntu wese atandukana n'ikigirwamana cye ni ngombwa ko buri muntu wese yihanira kureka kandi agasenga njya nsoma amagambo mu bihamya avuga ngo benshi babonaga ikigozi cyangwa se urutare rugiye kubagwira ku bw'imyenda y'abandi barimo noneho igikurikiraho bagatakamba bakavuga ngo ariko mana nunkize iyi myenda sinzongera kujya mu imyenda ahubwo yaba amaze kuyikizwa akajya mu imyenda icumi itatu izo ni inzige rero zamaze kwangiza ubwenge bwacu umuntu akajya mu kibina yagira agafata amafaranga nibuka uwo tugirana isano umuvandimwe wanjye yagiye mu kinina bamuguze ibihumbi mirongo itatu maze mirongo itatu biragenda birazamuka mu mezi atandatu yari imaze kugera mu bihumbi magana atandatu numva baranyakwiye ngo mbese turabigenza gute uwari wayimuhaye yari umwarimu ariko reka nkubwire byarasumbuje magana atandatu kugira ngo ayabone byarangoye cyangwa se byabaye ikibazo njya mbaza umuntu ukora mu karere ariko izi shyirahamwe nk'ibi bintu bimeze bite aravuga ati niba baranditse ngo ni ibihumbi magana atandatu aguriho agombe kuzayamuha yose ariko niba baranditse ngo ni mirongo itatu akazajya aragenda yunguka reka mabwire ko ibyo byo wenda mwaruhura ariko si turaruhura nta si urunyamahirwe si urunyamahura ubwo ngubu none si ko waba wemeye kuyashyikira ibyakurikiyeho nuko umugabo yabonye yuko bivuga ngo byaba ari amabanki rambere n'ibindi aravuga ati rero ubwo bimeze gutya nari maze gufata ibihumbi mirongo itandatu maze kubimuha kubucuca uburakari nuko aravuga ati mva ntangare ibindi mirongo itatu asigaye turekeye ubwo arabireka ikindi cyose nayibamo ibihumbi umuntu aguza mukuru wanjye ibyo ndabivuga gutyo amuguza ibihumbi magana biri bandikanwa kuri resi yuko azajya aramwishyura ibihumbi makumyabiri buri kwezi buri kwezi bifuze nk'ibihumbi mirongo inani mu kwezi ntiyazamwunguke banarabyandika bamaze kubyandika umuhungu wa mukuru wanjye asa n'agize ikibazo arapfa ariko twamenye iyo yaguye noneho nyuma yaho wa wundi araza kwishyuza hasi mu myaka itatu ariko yaje kwishyuza miliyoni irindwi n'igice ngo tuzimwishyure muramukazi wanjye aramuhagara arama umugore wacu nta sinzi kuyumva noneho aramuhagara abwira ati ibibazo byavutse ndamubaza nuko twaragiye twabibwira abayobozi ngo inyungu nk'indi ntibaho muri iki gihugu twabibwira meya meya tw'inyungu nk'iyi ntibaho umva twabikirizwa n'umupolisi wari uyoboye guhindura na gisenyi muri icyo gihe avuga ko inyungu nk'iyi itabaho noneho sindagarukiraho ntabwo ari nshatse kuvuga ariko bishaka kuvuga iki isi iraduhenda kandi ni igice kandi umuvuduko ifite igiye gukora impanuka nyamara abantu b'abadivadisi bakagombye kuba ari kubona umuriro umurikira abandi nabo bari kugenda nk'abatari ubwenge bakagenda mu buryo buteye ubwoba washungura wamara ukitegereza neza kuko umwuka wera agiye gusukwa ko atazaza muri ako kajagari ko atazaza muri iyo siteresi siteresi reka mbabaze akabazo mwa banyakigali mu siteresi ni iki nzi ko mwiza siteresi ni iki ni iki umujagari ubwo si muzi siteresi reka mbabwire siteresi kandi mbabwire siteresi marine ndareze ahangaha ibindi tuzagira ikindi gihe ariko reka ndababwire siteresi nk'uko agira imana mbi reka ndebe siteresi yanjye ahiri ntibabwire umunsi umwe nagiye kugurisha ibitabo mu murenge wa Rambura noneho igihe nari ndimo ngurisha ngiye kubona ko hejuru y'uwo mugabo w'umuyobozi w'umurenge hari agapapuro kamanitseho uko ari gusoma ibitabo ndi kumwereka niko ndanje ndi gusoma ako gapapuro nkarangije ndamubwira nti muyobozi mu mpereze kari agapapuro mukambe ndashaka kubafotoza yarakamanuye arakamba noneho reka mbabwire siteresi mwavuze ngo siteresi ni iki uri mujagararo siteresi ntabwo ye ntabwo ndi guhindura igifaransa cyanyu ariko siteresi muri kano gapapuro baravuze ngo
waba ugitangira gukora mu byo kurya kandi urashonje ati hene zombi waba ugitangira kugira ngo rekurye ngo kandi ngo ejo umwana arajya kwiga waba ugikomeze kurya agatangira kubwira ngo kandi no kwa kana kazaba kuko tuzaba tugomba kubatahera wa mugabo we gira neza ibyo byo wagiye bikamushimisha ntabwo bishoboka ariko reka nitomereze uko mwavuze ngo ni umujagararo reka mwumve usome aya magambo ari hano uko nayumvise siterese ni ukugira umugore w'amatangazo wabyuka akakubwira nabi ku bibazo byo mu rugo n'iby'abana wagera ku kazi ugasanga wakererewe abo mukorana bakakubwira nabi waje gutaha ukatsa imodoka ikanga kwaka turi kumwe wahamagara umukanishi akayirangiza bwije wataha ugeze mu nzira ugahura n'umugore utazi ukamusaba akagusaba lifuti ukayimuha mwagera imbere inda ikamufata ukamujyana kwa muganga mwagera kwa muganga ugasanga nta mituweli agira ukamwishyurira mituweli yabyara noneho wumva ikibazo kimwe upfa iyi si terese pe noneho ukamujyana kwa muganga ugasanga nta mituweli agira ukamwishyurira mituweli yabyara abantu bose bakakubwira ngo felicitasiyo akakubwira ngo kuva yemwe ajye mvuga ko bizakora ariko felicitasiyo ntigikira niko ubwo noneho baramushimiye yuko yagize amahirwe si byo noneho bakavuga ati kari tugeze hepfo bakamubwira bati abantu bose bakamubwira bati byabaye byiza cyane mbega ngo ukuntu wabyaye umwana mwiza w'umukobwa nuwe noneho agatangira kubihakana umugore akemeza ko uwo mwana ari uwe nawe yavuye mu rugo umugore amubwiye nabi ageze ku kazi akomeza aramutonganya noneho arakora ariko ari mu kizizi agiye gutaha agiye kubona habona yakije imodoka yanga kwaka ayihamagaye umukanishi ayirangiza bwije amaze kuyirangiza ageze imbere abonye umudamu amuha lifuti amaze kumuha lifuti ageze hepfo indi iramufata amujyanye kwa muganga bati ntabyara arabyara abantu batangira kumuferesita bati rwose wabyaye umwana mwiza imana ishimwe haleluya ndatariko nubwo muri kumwamuca umwana ntabwo ari uwanjye umugore nawe akavuga ngo ni uwawe reka mwigire hepfo mwumve noneho rero agatangira kubihakana umugore akemeza ko ari uwe agasaba ko bajya bakorerwa ikizamini cya ADN muri kukireba ubona ko avuga ngo yego mama noneho bajya kugikora bagezeyo basanga wa mugabo ntabwo abyara ikibazo kiravutse bagiye gukora ikizamini basanga wa mugabo ntabwo abyara umugabo yibuka ko iwe mu rugo afite abana b'abakobwa babiri ntabyare none niba ntabyara aba bana bo babyara nabi ikibazo kiravutse aragenda ageze mu rugo ati wa mugore we aba bana ni abana nshobora si kandi ko nzi kumuka abana ni abawe ko twababyaranye none aba bana undi ati mva gasopi abana ntabwo ari abandi ni abandi none ko ntabyara siterese ngo mwavuze ngo ni kisha kumva ni imijagaro koko se ntabwo ari abandi ariko mpavanye ntabwo ari ubwato bw'ijuru umucyo wabatungukagaho urabagirana ukagenda wirukana umwijima ukarushaho kumurika
kugezaho bahinduka bagasana bamarayika ntibarushaga bahanga rya kamba ry'ibyisa amaso kuko bari batumbire rya kamba ryo mu ijuru. Ariko mwumve ko ubwo iryo kamba ryo mu ijuru bari baritumbiriye, abandi bari bahanze amaso ikamba ryo mu isi ririho biriya bintu, ubutunzi, ubukire, imbaraga, icyubahiro, kuba ikirangirire, ariko ngo bakarwana birukanka bajya kurirwanira kugira ngo barishikire aba bamanura ikamba ryo mu isi. Ariko muri icyo kivunge no muri abo bantu benshi, abana b'Imana bari bahanze amaso ikamba ryo mu ijuru, maze mu kurihanga amaso bahinga bagenda yenda banacuruza banakura n'ibindi, ariko Mwuka Wera wari guhindura imitima yabo ari kuyerekeza mu ijuru. Hano baravuze ngo ntibarushaga bahanga rya kamba ry'iby'isi amaso. Abari bakurikiye ikamba ry'iby'isi bateraga abo ngabo ibijugujugu y'umukara bagakwena, nyamara ibyo ntacyo byabangizagaho igihe cyose bari bahanze amaso ikamba ry'ijuru. Nifuriza abizera guhanga ikamba ry'ijuru amaso, kuko umugambi w'itorero ni ukugira ngo isi nubwo abantu bamwe bavuga ngo iraryoshye kandi irimo iragenda yerekeza heza, njyewe Bibiliya yanjye sikubwiye, umugabo sikubwiye, kandi n'ikimenyimenyi twongere twibuke kugira twavugaga ngo muri viziyo tuzaba dufite ibintu byiza. Imana iteka ibinyuranye n'iby'abandi ngo ijye ikora ibyaha, igihe twari tuzi ko tuzaba ari ibintu bidasanzwe. Umuntu akumva yuko azagira afite nawe inzu nziza, ariko bigeze muri viziyo ibintu biraguhindukana. Ibigiye kuduhindukana byo Bibiliya iratubwira ko birenze ibyo. Reka Imana idufashe. Abafite ibi bitabo by'umwuka w'ubuhanuzi bazarushaho kubona byinshi ibyo Imana ishaka kutubwira. Rero bavandimwe, musoza ngiye kubibariza ikibazo ngahitamo gusoza. Muri iki gihugu cyacu hari amaradiyo abiri, indi radiyo niri kuvuga ngo muze muteze cyamunara yabuze icyo yishyura. Ubwo rero ubyumve neza, reka nkubwire ndi mu butware bw'Imana, niko nibwira kandi niko nizeye. Ubyumve neza, iyo amabanki avuze ubuhuha ujijayo ugende wamaze kubibwira Imana igira icyo ikubwira, kandi nubizana Imana yamuhaye umugisha bizunguka bizaba byiza, ariko nitakuyobora kizaba ikibazo. Icyo ngira ngo ngarukireho ni isomo ryo mu Byanditswe Byera ritubwira ko dukwiriye guca bugufi tukiyegurira Imana. Sinzi icyo uri butahane, niba uratahana insigi zikomeje kuba mu bwenge bwawe, cyangwa se niba uratahana aya magambo tugiye gusoma muri Yoweri igice cya kabiri umurongo wa 12. Uwiteka aravuga ati, ariko n'ubu nimungarukira n'imitima yanyu yose mwiyirize ubusa murire muboroge imitima yanyu aba ariyo mutanyura, mureke imyenda yanyu muhindukirire Uwiteka Imana yanyu, kuko igira impuhwe yuzuwe n'imbabazi ntiyihutira kurakara ahubwo ihorana ibambe ryinshi kandi yitangira kuzana ikibi. Imana gatoya twese izakemura ikibazo cyawe nuyigisha inama. Umurongo wa 23 na 1 23 nuko noneho munezerwe abantu b'isi yonyine, mwishimire Uwiteka Imana yanyu kuko ibahaye imvura y'umuhindo ku rugero rukwiriye, kandi bafunguye imvura y'umuhindo n'iy'itumba nk'ubwa mbere. Rero Imana itugirire neza, iyi mvura Imana yitegura kudusukira imitima yacu yitegure, kuko nititegura izasukwa ku bandi, wowe uzakomeza kuba muri bya bindi bya mama nararaye, ariko niwitegura kuko wereza gusukwaho. Kandi inkomyi zose zituma Umwuka Wera atagusukirwa twinginge Imana izikureho, imitima yakakaye tuyize muri Yesu. Ariko nanone tugorore ingoramye, mbona n'uko byatugora kandi mbona n'uko byadukoraho, binatuma duta icyubahiro ariko dukenerwa n'Imana.
mari tugire neza ibarinda buri muntu wese yumvira mu mwuka w'Imana ye kumvira mu mubiri mu izina rya Yesu. Reka nkushimire rero mukunzi wa Jacaranda TV ko wakurikiranye iki cyigisho kandi cyari cyigisho cyiza, nibwire ko cyakugiriye umumaro. Niba iki cyigisho wagikunze rero kora subscribe aho ngaho ukantu k'umutuku ukandeho, hanyuma ugisharinge ucyohereze n'abandi bantu kugira ngo byibura ibyo ngukiyemo bibashe kugira bigufasha. Hanyuma rero ndakubutsa ko iyi Jacaranda TV ari Jacaranda izazi kugezaho ibiganiro byinshi bitandukanye, iby'iyobokamana, ibyo kubaka urugo, gufasha abantu bababaye, ese kunganira ubuzima bwacu mu isi turiho tuhita. Rero ni icyo gihe cyacu kugira dukore tugaragaze urukundo. Nawe rero nimba ubikunda kora like, ukore share ndetse kandi ubyamaze n'abandi. Ngiye ndi kumwe nawe nitwa Apotre Gitofe. Imana ikugirire neza.